Noneho bajya bavuga, mu bushakashatsi nakoze, bajya bavuga ngo imbaraga z'inzara y'abasore batanu ngo zaterura indege. Noneho ngo umujinya w'abagore 10 ngo wanyeganyeza etaje, ngo ariko ububwa bw'umusore umwe w'inzobe ngo bwateza Imana ikirunguriro. Ugiye kuzatesha agaciro kurongora. Ngukira. Reka. Yabuze tu wenda kuba yapfa. Bamusambanya. Bamusambanya bikagira inzira. Ariko afite imyaka y'ubukure. Ariko n'ubundi buri mu gusambana, kuko kurongora ni igikorwa cyagenewe abakemerewe n'amategeko. Ariko abantu bamaze kubyumvikana, burya amategeko yabaye bemereye. Reka reka. Wiki ngukira. Hari n'abantu ngo bazi ko ngo gushaka abagore babiri ngo ari cyane na Bibiliya, ariko abarokore nzabagira ni no. Njyewe sinamushaka ko sinamushobora wa kabiri, ariko ibyo bintu bya no ni contexte y'umuco w'igihugu. Perezida wa Senegal afite abagore babiri. Uba ugiye kumubwiriza ati mwaho ngo biri nango sima ngo ureke ngo wa mbere mureke. Njyewe uzi umuvugizi wungirije wakijijwe afite abagore babiri, uramuzi? Ku Gikongoro uramuzi? Umuvugizi wungirije ajya gukizwa yari afite abagore babiri, bamutegeka yuko umwe agomba kumushyira hasi kugira ngo abone nyine azamuke muri ranka z'itorero. Narabyumva. Baramuhemukiye. Yagomba kugumana abo bagore babiri. Bagumana se? None se iyo ukijijwe ufite sida ntabwo igumana? Urabanza ukayisiga hanze ukajya gukizwa wagize. Dawidi uzi ibintu yakoraga, ngo niwe muntu Imana yishimira ku isi, ariko ngo bwombo yari yarasanze iruka. Ibaze ko Dawidi ngo yigeze kuba ari kwikatisha hejuru y'inzu, ngo abona umwana uri koga inyuma harya ni mukawuri. Noneho ahita amufata, ahita atura hasi bwombo amutera inda. Ariko noneho hari abahungu bari dangerous. Ubu buhungu buza bakaguhindaho ibyumweru 2, agutokomberaho ukaka, ukajya mu rukundo, ugapanga ubukwe, ubundi agahita aburira mu myotsi nka Rambo. Kazagaruka haciye ukwezi, ukumva araguhamagaye: "Baby, I am outside, nari ngukumbuye, nje kukureba." Kareba urupfu. Musore, nimba ubona ukundanye n'umukobwa, ukabona ni amahirwe uri kugira mu buzima bwawe, ibintu biri kwanga, menya aho uri gupfira. Ufite igisirani, icyo gisirani mwicaranye, uwo mukobwa afite imyaku ye karemano. Za karande. Za karande zimuriho. Reka rekana nawe agende bamusengere. Ko ibaze ko umugabo ufite umugore sha aba ashaka ko umukunda wenyine, kandi we afite Umugabo ufite umugore aba ashaka ko umukunda wenyine. Abagore benshi turicara tukaryama, tukagutegereza ko igihe cyose mugomba gukora igikorwa cy'umubano n'umugabo wawe, ari we ugomba kukukoraho, kuguhindukiza, ku buryo umugabo ashaka kumara ukwezi ataguhindukije, wowe ukabishaka, ukagera no muri ya ovulation, ariko ukabona wese ndamukora, ubu se ndamubwira ngo iki, ubu se ndagira gute? Ugasanga ntago abagore dufungukirwa no guhindukiza abagabo. Igihe cyose dushaka ko abagabo aribo baduhindukiza. Mu by'ukuri twagakwiye gutegereza ko abagabo baduhindukiza, cyangwa natwe twagakwiye kumubwira ati: "Umva sha, chérie, ibintu gahunda mu ngo mujye nacumbye meze nabi." Nawe mugabo rero utaragenda kwisiramuza, ugomba kugenda kwisiramuza. Se ni umwanda rwose. Ni umwanda wigenga. Ugomba nawe, ibyo byose bagomba kubikangurira abantu ab'ubuzima, bakabakangurira abagabo mukagenda kwisiramuza. Niba umugore wawe afite isuku, nawe ugomba kugira Cyangwa isuku. umugore ugafata umugabo wawe ukajya kumusiramu. Ugomba kumutwara. Kuva uyu munsi, niba umugabo wawe adasiramu, uzajya umutwara bamusiramure. None se niba wemera Yesu, Yesu nyuma y'iminsi 7 baramusiramuye. None se niba Yesu baramusiramuye, wowe kuki wanga kujya kwisiramura? What's going on? Baswerana ni iki? Now, what's going on? Narize wewe baswerana oya what? Umeze gute? Ibyo muri Amerika twe tuvuga ibya Uganda. Nkubwire amezi, nkubwire amezi. Dore amezi: janvier ni ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri ni février, ukwa gatatu ni ukuhe? Olivier. Sibyo navugaga se? Njyewe abantu bakuru nyine hari ukuntu bakunda kukungira inama, bakambwira nimba utekereza ko umugabo azaguca inyuma mugatandukana, n'undi muzabana azaguca inyuma. Ahubwo ashobora guca inyuma ukahita ureba wenda uko mwabanaga mu buzima busanzwe, ukabona byari byirari ku bagabo. Ariko nese bavuga ngo uze nutandukana n'umugabo uguca inyuma, ubwo uzashaka bangahe? Uzakunda n'utaguca inyuma. Nawe wabona. Irene, abagabo muri rusange bari mu irari nk'uko abagore turemanywa agasuzuguro. Yesu Kristo. Twigeze kurwana rimwe n'umugabo. Mfitemo inkovu gutya hano badoze kwa muganga. Twigeze turwana rimwe, turarwana, turarwana, turarwana. Noneho kubera ko njyewe yandushaga imbaraga, urabona yarankubitaga, noneho nanjye nashyikira nk'umurakirete nkaba ndamusingiriye. Turarwana hasi hejuru, turarwana, turarwana, ka gatenge n'akantu yari nambaye bivaho, bigire ngo bive uko yakanyicaye hejuru. Wa murimo w'Imana warakozwe. Burya umugabo w'inganzwa nta umugabo utari inganzwa ntiyubaka. Ehe. Is this a comment or a reality? Umugabo w'inganzwa niwe wubaka. Ni comment cyangwa ni reality? Niyo reality. Rekuza amabingo umenga n'inkono y'abatwa. Niyo reality kuri wowe? Si kuri njyewe. Niyo reality. Umugabo w'inganzwa niwe wubaka. None ubwo umugabo utari inganzwa ni iki wamubwira? Harimo n'abari kure iki kiganiro. Ruzamara kabiri. Ehe. Ruzamara kabiri. Bafashe ngo videwo, ngo telefone ngo icuritse, ngo bituma ngo imiterere itagaragara. None se umutwe wagiye ku kibuno, ikibuno kijya ku mutwe? Nzayigushyiramo pe. Ngukira. Urumva ushaka ko ngikwinjizamo nibyo, nanjye niyo mvuga. Nanjye mvuze. Ndayigushyiramo pe. Niba ko kubishaka. Urabishaka? Cya nyabyo ndayigushyiramo. N'umwana w'i Kigali wo mu basirimu ngo iyo afite telekomande ari ayikinisha n'abari buyimenye, ngo bamara bamuvuga ngo chérie, please. Yego. Mereza ndaza kuku singuha aka kantu agashokora, akamubyinira kugeza ubwo umwana yizana akayimuka, akamubwira merci chérie, akabyinira. Reka rero, umwana wo mu cyaro ngo yaracyo asange nyina araronga ibirayi, ibijumba, ngo akoremo kimwe gihe cyangwa ngo shyira hasi nyoko cyangwa muguhe umurye. Abazungu bakora indege zikanyura mu gicu tukazibona zigenda, bakora inkingo iyo haje ibintu by'ibyorezo. Nta rukingo badukorera rwo kuvuga ngo ninjya nkubona njya mvuga ngo wakigoryi we. Bajye mu malaboratwari zo kudutera, tujye tureba umuntu ngo uyu muntu umugurije yanyishyura. Kameme uyu muntu ntago yakwishyura. Abihuza nawe mvuga nti se ubu nta kuntu ujya ugira gutya, wenda ibyo ntabwo babivugira hano kuri YouTube, Shemusa yabibona akaza kukunigira. Oya, Shemusa ari akomanda. Ariko se ntabwo biragera ngo wumve ubonye nk'icyana akarari karaje, ari ukuntu akarari buriya akarari. Mubabarire ubu hatinde ku irari. Ye, irari ni akantu kagufata kakamera nk'agasumari kajombye ku marangamutima. Irangamutima ntiwamenya ahantu riherereye, niba ari mu mutima cyangwa mu Ntabwo rijomba ku marangamutima irari. Rijomba, irari ni ahantu rijya rijomba mu bice byo hejuru. Irari riraza rikajomba, irari riraza rikajomba kuri ka kantu Wagwanye. ruhande wabyaje. Abahanzi batatu uvuga ati bari impeccable. Abonye pikingi nawe yariyizi, ariko yakwivuze ntashobora gutelefona, niba uzambwire kuri telefone ambwire ngo ndi kanaka nangwa ariyamamaza. The Ben uwa mbere. Undi nadatanga ruswa ntabwo mbivuga, ariko nkunda Knowless. Ubundi namuvuga koko ntabwo ari buze kurara nabi, ntabwo ni Jolly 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 Jolly. Rero nimba bakubonye ifemba rirashize, nta kindi kintu uza ubaza ugenda wirata ngo ngende umukobwa wa karaza, umugabo uvuga ati mana naragihaze, noneho nta nubwo kikiryoshye nka mbere. Ari ngo abagabo shango barabwirana. Ye, abagabo murabwirana. Abagabo b'abakire ngo baba baganira ngo N'abakobwa turabwirana. Abakobwa, iyo uhuye n'umuhungu umeze fresh, tubibwira bagenzi bawe. Higo. Ibyo ni ibintu bisanzwe, abakobwa barabwirana. Ati uzagereyo urebe mwana wanjye. Wahura n'uwa cyenyege. Ati ya ya ya, ati cira birarura. Reka nkubwize ukuri, abagabo bakunda isuku, icyo nicyo kintu nakubwira cyo. Iyo abagabo aho bava bakagera bakunda isuku kabisa. Umugabo aho ava akagera akunda isuku. Buriya umugore ugira umwanda agatsindwa n'Imana. Umugabo uko yagiye mu gitondo uburiri budashashe niko asanze bumeze, yajya kwirebera rero hari runaka bisasiye ubugato bwabo ngo umugabo yaguciye inyuma ataguca inyuma. Bro, niba uri umuntu w'umumama cyangwa w'umukobwa cyangwa se uzi ko ugiye yaba ari na boyfriend wawe, jya muri dushe ukarabe. Urajya muri tuwarete ugakurutuza urupapiye jenike na za ruvanye, wajya no kuryama ukongeraho urundi. Itawaze ugire isuku. Hari imyanya y'ibanga igira umwuka mubi. Oh my Hello.